Ndababwiza ukuri ko uyu mwaka ugiye kuba uw'ubwambure bw'abasitari. Ndaje mu mwanya mbabwire imva n'imvano by'aya mashusho y'ubwambure, y'urukozasoni y'abasitari arimo gukwirakwizwa cyane ku mbuga nkoranyambaga. Ni nyuma y'uko bije kugaragara yuko hano mu Rwanda umusitari yitwa umusitari ku izina gusa, ariko mu ikofi nta kintu kirimo. Ibi ngibi mbivuze nyuma y'ibintu byose, nyuma y'amavidewo yose yagiye akomeza gusohoka. Twahereye kuri iriya videwo ya Jihad, tuje ku ya Emeline Shanga, tuje no kuri ino ya Nyambo, cyane cyane ariyo videwo iri kuvugisha rubanda nyamwinshi. Abadiaspora rero impamvu bari kuza mu majwi ku bijyanye n'izi videwo ziri gusohoka, by'umwihariko ino videwo ya Nyambo yagiye hanze iri kuri Twitter, iri kuri X, biragaragara yuko nta muntu ukunda guseba, nta muntu ukunda guseba. Nta muntu ukunda guseba ku buryo yakifata videwo runaka yarangiza akaba yayishyira hanze. Kandi nanone nta nshuti utigeze ugirira nabi, utigeze uhemukira, ishobora kuba yagushyira ku karubanda mwene kano kageni. Uti bigenda gute rero? Uko bigenda, aba basitari bacu ba hano mu Rwanda rwose munyihanganire, byaje kugaragara yuko mwitwa abasitari tukabamenya, Abanyarwanda kuva impande n'impande zose z'isi tukabamenya. Ariko mu by'ukuri mu kubamenya biza gutera ikibazo cy'uko namwe mutangira kwijana mukavuga muti nzagenda hariya hanze ndi umusitari, ngende ntege moto, cyangwa ahubwo nkwiye imodoka kugira ngo njye ngenda mu modoka, abantu koko bakomeze bashimangire ubusitari bwanjye bananyubahe. Kubera icyo cyubahiro rero nicyo kiri gutera abasitari benshi ba hano mu Rwanda kwemera gukoreshwa buri kimwe cyose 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 icyo ari cyo cyose n'abadiaspora. Bimaze kugaragara yuko abadiaspora bari hanze baba bafite amafaranga menshi cyane, barangiza mu buryo bwo kugira ngo babe bayarekurira bano basitari bacu, cyane cyane ku bakobwa, barababwira bakabakoresha ibyo bashaka, bakaba banababwira ngo ndashaka videwo zawe, ndashaka kubona wambaye ubusa. Rero nk'umusitari ushaka kugera kuri byinshi, ukeneye big achievements, akajya hariya akajya imbere ya kamera, umudiaspora akamubwira ati ndaguha amadolari runaka nubigenza gutya na gutya, koko umusitari akabikora gutyo. Niba umudiaspora akubwiye ngo ndaguhereza amadolari, wenda amadolari reka mvuge wenda 2000 da, amadolari 2000, yarangiza akubwira ati ariko para condition cyangwa se para condition, akakubwira ati ariko ndarekura ayo madolari ari uko ukoze ibi n'ibi. Abenshi rero, abakobwa benshi ba hano mu Rwanda basabwa ubwambure. Umusitari akagenda akabikora, akifata videwo z'ubwambure, agakora ibyo umudiaspora amubwiye ibyo ari byo byose, n'umudiaspora akaba yamuhereza amafaranga, ariko atibuka yuko nyuma y'ibyo byose hazabaho ingaruka. Ingaruka rero ziza ryari? Ingaruka ziza iyo abasitari ba hano iyo bamaze gukamirika, bamaze gufata ku ifaranga, by'umwihariko b'abakobwa, bigira abantu ba danger, bagatangira gutera utwatsi cyangwa se kujugunya mu bigori baba diaspora bagiye babahereza amafaranga yabo, kuko bamaze kubona abandi ba diaspora bafite amafaranga menshi kubarusha. Umudiaspora arikokora akaguhereza amafaranga yiwe, ayewe akanashirirwa ari kugutakazaho amafaranga ye yose. Warangiza ubwo ndavuga abasitari ba hano ukuntu babigenza. Iyo bamaze kubona umudiyasipora runaka yashiriwe, bahita bamujugunya mu bigori. Bamara kumuta mu bigori rero, bakibagirwa yuko hari videwo runaka igihe runaka bigeze gutanga. Urumva, nk'umudiyasipora, kubera ako kababaro kose n'agahinda aba amaze guterwa, nta kindi nawe yakora kitari ugushyira ku karubanda bano bakobwa bacu, bano bakobwa b'abasitari. Iyo niyo nkuru rero nari mbazaniye, by'umwihariko icyihishe inyuma cy'ikwirakwizwa rya ziriya videwo n'uburyo videwo ziba zarafashwe. Akenshi ziba zarafatiwe online, abadiyasipora bakazibika, mwamara kubata ibishanga nabo bakaza bakabataba mu nama. Ye, nuko bigenda. Iyo niyo nkuru nari mbazaniye rero ku munsi wa none. Aka kanya niyo nkuru nari maze kumenya, ariko ikindi kiri kuvugwa ni uko uwitwa Nyambo yifashe akajya ku rukuta rwe rwa IG akihanangiriza aba bakurikira, harimo Kasuku ndetse n'uwitwa Umushi ku mbuga. Yajya rero ababwira, ajya hariya kuri IG, kanze mbasomere ibyo yababwiye, nanabivuge nk'uko we yabivuze. Yavuze ati: "Mfashe uyu mwanya ngo mpe gasopo abantu barimo Mushi, Kasuku na Ipusi ku mbuga. Barimo barakwirakwiza videwo yanjye. Ngira ngo mbabwire ko mu bantu bamenyera bagomba kunkuramo. Nagira ngo mbabwire ko mu bantu bamenyera bagomba kunkuramo." Ubwo urumva rero ibyo ngibyo ni ibiri imihanda, ni ibintu rwose bikomeje kuvugisha abantu benshi, ni ibintu byamaze gusakara ahantu henshi cyane ku mbuga nkoranyambaga biriyo, mugereyo muraza kubibona kuri IG y'uwitwa Nyambo. Izo nizo nkuru kugeza ubu ngubu, ano masaha, ano magingo, zari zitumye nanone nza hano kuri ino platform kugira ngo nzibagezeho. Nimba rero utarakora subscribe, utarakora ku nzogera, bikore kugira ngo ujye udukurikira gatanu kuri gatanu, kuko tubazanira amakuru agezweho, ari update, atariho ivumbi na rimwe, atari ivumbi na rikeya.